Inkuru yihutirwa ku bakristo basanzwe basengera mu nsengero zimwe na zimwe zitandukanye, bagiye gufunga ndetse zimwe zikaba zatangiye kugenda zisenywa. Murabona iyi foto ukuntu imeze, harimo Pasiteri Rutayisire, hakaba harimo na Papa, hakaba harimo n'inzego z'umutekano Daso, Polisi. Ibi rero bikaba byaraje gushyirwa muri gahunda kugeza kuri izi saha iri joro, amarira akaba ari yose mu bapasiteri basanzwe baroherejwe ibaruwa igaragaza ko insengero zitujuje ibisabwa zose zigomba kuzasenywa cyangwa se zikabasha kuba zahirikwa mu buryo bwihuse cyane. Ibi bikimara kuvugwa babifashe nk'uko bisanzwe, ntibabiha uburemere, ariko bamaze kumenya uburemere bw'ikintu icyo gikorwa icyo kigiye gukora. Kugeza kuri izi saha rero, mu nsengero zigiye kugenda zihirikwa mwagiye mubyibonera ndetse iri joro, bikaba bivugwa ko hari amarira gusa ndetse akaba ari n'abaza gusa, bakaba ari kwiyambaza nyakubahwa Paul Kagame ko yakagombye kugira icyo abafashaho. Ibi ngibi rero nta cyatuma bitakorwa, ariko bagerageje kureba ko bakuzuza ibisabwa byose biba iby'ubusa. Papa abyivanzemo ate? Kurikira amakuru muri iri joro uko yagiye atangira n'uburyo byagiye bivugwa, ndetse tukaba twabashije kuba twaganira na pasiteri wari usanzwe ayobora urusengero rw'abadive ndetse na ADEPR. Ibi byose muragenda mubyumva, twabigiyeho impaka n'ikiganiro mparampaka, byose muragenda mubyumva mwumve n'utugari byagiye biberamo ndetse n'uduce byagiye biberamo. Gusa muze kwihangana, nimurambiwe muze kubyumva, muzi koko twagiye tugenda dushyiramo ibikenewe cyane. Kurikira wiyumvire wowe, nta kindi usabwa usibye gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment kugira ngo tubone ko murimo mudufasha mu nzira zose mu buryo bwose. Wumve n'amagambo ya Rutayisire. Naho undi rero wabagezagaho inkuru zikomeye cyane ni Mr. Joy Ndakimwe, nk'uko dusanzwe tuyacisha kuri Mr. Joy Ndatv, ibasha gukora kuri ako kazi ujya kugira ngo buri kimwe cyose kijye kibagereraho ku gihe. Murakoze cyane, dutega amatwi twumve. Kubera ko nta maturo gusa, nta misanzu, ntamusate. Ubwo rusengero se ni uruhe? Rwitwa Gatega. Yego rwose, urusengero rwitwa Gatega, urusengero 13. None ubwo yuko baruhagaritse ubwo biragenda ute? RGB yaje kurureba ariko yavuze ko ntabwo bigize, ntabwo RGB yavuze ko ibyo byujuje ibyangombwa ndetse izindi zigomba kujya zirurebera. Ibyo byangombwa ni ibihe? Urusengero rutagira n'ubwiherero koko? Kandi RGB hari ukuguza baguhaga wa kintu ugiye kwiherera, nuko baguhaga nyine uwagiye atazi nimba ko murufite yihereraga he? Yarishyuye make, ubwo se ubwo yabiyerwa gute ati agomba kubanza kwishyura? Hajya ntabwo niwumvise, niwumvise. None se Musa, niwumvise Gatolika ko nayo batangiye kuyamagana kwica abantuza abayoboke bayo ku igice cyo kujya mu bwiherero. Inyi Gatolika bira ni amakosa, ariko ntabyo dukora. Kandi Musa avuze ngo murabikora koko? Umusigiti ari ubuntu bayobotse musigiti, nuko nyine umusigiti wari wabafunga mutwe. Yo ntabwo bari bawufunga? Oya, ntabwo bawufunga. Nkasengera he mwa? Buriya se wujuje ibisabwa ra? Nakarakarake. Ushingira kuki? Nawe pe, buriya ugira ubwihagariko n'ubunebwe.
amadini yari usanzwe yanga muri kubyinira kubikomeza kubyinira yarambi oya nawe ko ari kuguhambira bakwiba external say kwazi wa twese amadini tufite ibibazo ariko nawe external yabamenye ifite ibibazo nkatwe external yarambeje hafi 550 ubwo se twe nawe ninde wahombye cyane kawe nawe ninde wahombye cyane pasiteri hajya bamwita shehe shehe urumva yarahombye shehe ko afite ibibazo ra urumva shehe azahomba 500 bigenze ute wowe wahombye 500 ugomba kuyishakamo shehe tuzayamuha muzayamuhera he nimugoroba navuganye n'abaririmbyi babandi b'abapasiteri bakajya ahubwo wenda keka wenda ibyo nkibera shehe bisambanye wa shehe ubaho namwanzi wabyo namwanzi wabyo namwanzi wabyo ku gisimenti ujyayo hari hankozeho hari hasinjyayo ingo ariko mwa wi kugira umenye ko adisent na YouTube bihuye yaginyura hehe yo itari monetize urabizi yawe oya yo bitari monetize so wabirebera ya urantekeje none nkuko kwawe se sinkibisanzwe se ujya kuri Google Adisent uragenda nyine ugasacinga Google Adisent amakwisacinga ugakurikiza amabwiriza bagahita bakubwira ahantu ushyiramo imeyili iyo YouTube oya ndi kuvuga kugira umenye ibihuje ugiye kuvuga uti wenda kugira umenye ko YouTube wayihuje n'indi itari monetize nabyo ewe ntabwo ndakurenganya ariko ntacyo uri inshuti yanjye aho nakomeza nkugira inama hehe ukomeza usanga menshi muri video umwana ntabwo wunguka bro adi suri kuriya nk'iriya watanze 350 mirongo itandatu seriye ndi kukubwiza ukuri mu mwanya wanjye ibyo yagombaga kuzura ihagaze 136 ko si izo video muzifatira izo wafatiye uraza kuzitwereka izo waba wafashe urazitwereka noneho ntabwo rero nimba ari ikintu kimubaza umva nkubwire reka nkubwire Joy reka nkubwize ukuri nk'ubu iyo waratanze 3-5 ntabwo uba ufite amarira angana nacyo umva nyine nkubwire none se reka nkubwire ikindi ugomba kuguhenda ariko hari umumutari ariwe uguhenda ku buryo uvuga uti ndamamarishamo udufaranga duke mutari we basanzwe bamuzi none ugafata umuntu utoraguye ngo uri kumwishyura ugafata ikigori gitoraguye ngo gifite kamera se nini utayigira umva se nkubwire ni ukuri reka nze nkubwire mbose ushaka ni ukuri wazana 500 nanjye ngatanga 600 umereye nabi ndashaka ukuntu nshaka video yijimye isekeje nshaka n'uruje video rugaragara rudafite ikintu cyigisha namba ku buryo ushobora no kukiraba ukumva ugiye no kuruka maze undebe uhitemo erega mwana urumva biriya bintu ducuruza ubonye umuntu ukaba ubona guseta cyane wakubwira iyo umubonye ko utamuhitaho nabanza ukareba akantu yasohoye naho ibintu bigaragara neza ariko bidafite ikintu wagira ngo uri kwirebera ni nk'uko umuntu yafata ameza meza nyine akayoza akatereka hariya undi agafata ameza ashaje akajya ayagonda akongera akayagondora urumva ukavuga uti buriya ari kuyagonda gutera nubwo kiba gishaje ukavuga uti umwana ko ari umuhanga ariko cya kintu y'ameza asanzwe se wahita ukagenda kuvuga ngo ni ameza ukitambukira none se Musa uba wumva wakoresha iyo kamera ya volante iriya aho ubira narenze ikintu wabwo uhita ukora ni kimwe ikintu ukora wowe ikintu ukora ugomba kubanza kumuha make mbere na mbere sibyo
si iciriritse oya ntabwo iciriritse oya nta kibazo wenda dufata iciriritse ariyo wakoresheje ariko igaragaramo gake nyine nanone ntiwakora ibifunze cyane bitaregaragara warangiza mukavugana wenda niba ari video icumi ayo ugomba kumuha make abakinnyi bo ni hafi ubuntu sibyo hari n'abajya bazamo ahubwo ukabishyuza kuki si ubundi wishyura amafaranga wowe ubuzi neza ko uzayakorera ubundi noneho ubundi wowe ukabona no kwishyiraho ubwo gukoresha za community n'ibiki n'ibiki nibyo bigomba kuguhenda yewe kandi kumva rero uzi ikintu ngiye gukora ndi kuvuga ati wenda mbigusangije wenda ari igihe na shehe shehe buriya umusangije ikintu ahita acyumva shehe ntabwo agoranye ni umuntu uvugisha ukuri ndi kuvuga ngo nawe nka shehe ndaza kukuvugisha ukuri nubwo bagufungiye urusengero rwawe uri kumva nubwo bafunze urusengero rwawe utakibona amaturo nk'uko bisanzwe cyangwa se kimwe cya cumi ni kuvuga atarigihe ni bwakuganirize ya maturo wagiye ubona hirya no hino igihe bitarakomera wenda ukatuzana ukavuga ati reka nuguremo igikoresho ndebe ko nakwivana muri uyu mwijima none ndikubone nta kintu uri kumbwira.